La colère a envahi les rues de Goma, chef-lieu de la province du Nord-Kivu en République démocratique du Congo. Alors que les tensions sont vives entre Kigali et Kinshasa, des milliers de manifestants ont défilé dans la ville. Certains à moto étaient armés de bâtons et de pierres. Des manifestants qui protestaient contre le Rwanda, accusé par la RDC d'armer la milice du M23. Reportage à Goma et à Kinshasa de Justin Kabumba et Aurélie Bazaraki-Bangula. Des chants pour crier leur colère contre le Rwanda, accusé d'être derrière les rebelles du M23. Ces centaines de manifestants sont descendus dans les rues de Goma pour montrer leur soutien aux forces armées congolaises et surtout pointer du doigt le pays voisin. Nous sommes prêts de combattre l'ennemi Rwanda. Nous sommes prêts de combattre la communauté internationale. Nous sommes prêts à faire face à toutes les guerres nous imposées par le Rwanda et l'Ouganda. Cette colère éclate alors que le M23 gagne du terrain dans l'est du pays. La semaine dernière, le groupe armé a pris le contrôle de Kiwanja et Rutshuru Centre, deux localités situées sur la route stratégique nationale 2 qui dessert Goma. Dans le cortège, ces jeunes se disent prêts à combattre aux côtés des forces congolaises pour stopper l'avancée du M23. Nous demandons à notre gouvernement de nous donner des armes pour combattre. Et s'il n'en est pas capable, alors nous allons nous battre car nous avons la force. Nous préférons mourir pour notre pays plutôt que de nous entretuer. À plus de 2000 km, là aussi l'indignation contre Kigali est grande. À Kinshasa, beaucoup de Congolais ne croient plus à la voie diplomatique pour instaurer la paix. La société civile réclame une rupture totale des relations avec le Rwanda. On ne peut pas rester en relation diplomatique avec un pays qui vous agresse, avec un pays qui ne fait pas de la paix, avec un pays qui profite de vos ressources pour mettre en péril votre intégrité territoriale. Le gouvernement congolais a demandé à l'ambassadeur rwandais de quitter le territoire dans un délai de 48 heures. L'Union européenne et les États-Unis ont multiplié les contacts avec Kinshasa et Kigali pour tenter une fois de plus de trouver une voie pacifique au conflit. Malgré les accusations de la RDC, les autorités rwandaises continuent de nier tout soutien au groupe armé du M23. Lundi umwe uyu munsi turi kwa kabiri itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 umwaka ni 2022. Tukaba twinjiye mu studio za Radio umwe turi kumwe na Bwana Jack Barack. Bwana Jack Barack mwamutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio umwe, musuhuze n'abanyarwanda bose aho bari ndetse n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda, tuboneraho no kugumya gusuhuza n'inshuti z'abanyarwanda aho ziherereye hose. Murakoze Bwana François, kandi ndabashimiye nanone kuba mwongeye kuntumira muri ikiganiro. Ndasuhuza n'abari buze kudukurikira kuri Radio Ubumwe n'abari buze kudukurikira ku zindi za media atari YouTube gusa n'izindi. Nongere mbashimire mbasubije ijambo. Murakoze cyane Jack Baraka. Nkuko bisanzwe rero muri kumwe nanjye François Mutemwe kuri Radio Ubumwe. Tukaba tugiye kurebera hamwe ku mutekano mu karere aho turibuze kwibanda cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo, aho intambara irimo guca ibintu, impunzi nazo zikaba zikomeje kuba nyinshi cyane, kandi akaba ari ikintu twakurikiranye kuva mu ntangiriro, kuva mu kwezi kwa gatatu. Banyarwanda Nyarwanda kazi nk'uko mubizi rero, iki cyumweru dutangiye akaba ari icyumweru cya kabiri dutangiye cy'imirwano mu karere k'uburasirazuba bwa Congo, aho intambara irimbanyije mu bice bya za Rucuro na Rumangabo, cyane cyane aho bita za Rugari na Rumangabo, kubera ko tuzi yuko Rucuro na Kiwanja ho mwino minsi hari mu maboko ya bariya bita M23, ariko tubizi ko ari ADF twese tubiziranyeho, ntabwo ari njyewe bivuga, na Amerika ubwayo twabonye ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yandikiye Kigali mwino weekend babwira iti nyamuneka muve muri Congo bubi na bwangu. Intambara ikaba ikomeje, aho imirwano yakomeje kuvugwa mwino minisitiri atishize, akaba ari mu nkengero z'ikigo cya Rumangabo ndetse na Rugari, aho birimo kuvugwa ko Rugari yo FARDC yaba yayisubije
barimo noneho kugerageza no kwisubiza Rumangabo aho hari intambara ikomeye cyane kandi yakomeje guhitana benshi cyane muri bariya bita M23 bafashe kiriya kigo cya Rumangabo ariko bigaragara ko hari imirwano ikomeye kubera ko FARDC nayo irimo gukoresha ibishoboka byose kugira ngo yigarurire kiriya kigo cyane cyane ko twumvishije ko mu mpera z'icyumweru gishize Kigali navuga RDF yongeyemo abasirikare bagera ku 400 ariko hagatongaho na FARDC nayo ikabikomeje kongeramo bakaba haraje umutwe special aho twavuga ngo unité special kugira ngo barebe ko bakwigarurira buriya buce bwose bafashe none bwana Baraka n'iki mwatubwira ko iyi ntambara ikomeje kugenda ihindura isura cyane cyane ko tubona ko noneho bimwe twavugaga RDF ntacho yose ifite ku karubanda iri ku rugamba nkuko twabyumvije n'umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda bivuga mu byukuri bafatiwe ku rugamba kandi kuva babasirikare ba RDF bagotewe muri rucuro bafatiwe yo benshi cyane kuko bavuga ko bagira mu ijana n'abandi RDF yose yohereza abagira ku 400 ikibazo kikaba cyarushijeho gukomera tubona ko ariko na FARDC nayo irimo kuranforsa irimo ku kuzana ama unité spéciale kugira ngo afashe les troupes de bafashe abasirikare bandi bari barimo barwana bashaka igerageza guhagarika uriya muvuduko wa RDF muri etiketi ya M23 ino weekend mwabikurikiranye cyane niki mwatubwira ku makuru agezweho bwana Jack Baraka murakoze bwana François nibyo koko hari mirwano iri kubera muri kariya karere hagati ya abasirikare b'ingabo za Congo n'ingabo za M23 zifatanyije n'ingabo z'u Rwanda rero akaba ari indwano zikomeye zikaba zagize consequence yuko ambasaderi w'u Rwanda wo muri Congo bamusabye kuva mu gihugu bakaba bamuhaye amasaha 78 kandi ubu akaba yavuye muri Congo nkuko ubizi bwana François kiriya kibazo kiri hagati ya M23 na gouvernement zose zabaye imyaka irenze 20 hariya muri Congo zifitanye ikibazo na M23 rero ikaba ari version ntuza déguisé ya armée rwandaise rero tukabona ko ibibazo byakomeje kuba ntago byabaye babiboniye umuti tukibaza nanone impamvu irantambara iri gukomeza kandi hari ukuntu umuntu ashobora kubona umuti wa biriya bibazo rero abaturage nkuko babivuga abaturage nibo victime kandi mu ntambara zose nanone victime n'ukuri yaba ari M23 yaba ari u Rwanda ruri ku representa M23 muri za negotiation ntabwo twamenya ukuri cyangwa se motivation nyayo y'iri ntambara ariko tukaba tuzi ko muri Congo hari hahoze ibibazo by'abaturage bamwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ariko umuntu iyo arebye neza agasanga atari yo motivation y'izi ntambara z'ubu ngubu ko atari necessairement les droits za barandufone muri Congo M23 iri kurevandika rero tukaba dushaka twebwe abaturage n'abandi dushaka kumenya impamvu irantambara iri gukomeza kandi nkuko tubizi bira bihugu byacu bikeneye development bikeneye amafaranga yo kugira ngo bidevelope ntago tuzi impamvu amafaranga ari kujya muri zira ntambara aho kugira ngo ajye muri za projet de development ko abaturage nibyo bakeneye kandi bakeneye umutekano ibyo rero guverinoma ya Congo ikaba iri kubitekerezaho kugira ngo irebe ukuntu yagara umutekano muri kara karere kandi igasanga ibyo byose bagiye bumvikanaho bitigeze bishirwa mu bikorwa bagasanga ko kurwana ubu ngubu ariyo solution yo kugira ngo
barangize kira kibazo ukabana rero ko ingabo za Congo ziri ku kwiorganiza kugira ngo nazo zishobora gukonstitua inarme fortio ishobora kurwanya l'armée régulière y'u Rwanda. U Rwanda rero rukaba ari igihugu gikene ariko kabaza nawo aho izo ngufu zivana n'amafaranga yatuma bakomeza kurwana zira ntambara no gufasha na M23 nabyo bikaba ari ikibazo. Do muri makeya bwana François akarere karimo karaka kandi ntabwo nta sinye nimwe iri kugaragara ko hashobora kuba apaisement. U Rwanda rufata profil ba kwerako ruzi ko hari Congo ubu ngubu nayo imaze kugira force de frappe kandi igaragara kandi iri capable na Congo nayo ikaba iri ku gutamporiza kubera urabizi ufite in machine nkiri ya kugira ngo u Rwanda n'igihugu nk'u Rwanda fufera attention surtout mu byerekeye za dégâts zishobora kuba koze par izo za attaques zishobora kubera muri karakarere rero tugeze igihe abaturage yaba ari abaturage yaba ari aba politiciens nabo bagomba kumva yuko umutekano ari ngombwa yuko amahoro ari ngombwa kandi yuko bagomba kugeraho bagomba kumvikana iyo bigeze hariya rero nuko kuba bigeze kure uri mu ntambara na expulsion ambassadeur nuko kuba bigeze kure nuko ubwumvikane ari bucya cyane iri foko bagarura ubwumvikane kandi bakamenya exactement les objectifs ya M23 muri karakare ni kubera iki igihe cyose ari M23 hari zindi za rebellion zabaye hari zindi hari bindi bihugu bifatanye na Congo kubera iki ibyo bibazo biri guturuka toujours umwe mandura kandi bimaze igihe ibyo bibazo rero bigomba gukemurwa kandi nibyo numva guverinoma ya Congo ishinzwe murakoze bwana François murakoze bwana Jacques Barake muri urukerera amakuru nayo mfite nuko ku kigo cya Rumangabo intambara yari ikomeye rwose yatangiye hagati ya saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri za mu gitondo amakuru rwose twari dufite kuri ya entre ijya kuri gate ya Rumangabo ku bahazi imirambo yari myinshi cyane yabo bita M23 kubera yuko Fides yabonye umusada wundi wavuye ziriya special forces za unit zahageze ku buryo abarimo kuhagwa ni benshi cyane bwana Barake nakubaza nti mu by'ukuri Felix navuze ati Kagame vraiment yakagombye kubitekerezaho izi ntambara zigiye guteza impfu initire zitari ngombwa urayibona gute bambwiye ukuntu urugamba rwa mwitoro rwari ruhagaze Gana Jacques Barake ntago ari ibintu byoroshye cyane bambwiraga bati kuri entre ijya kuri gate umuhanda ujya kuri gate ya Rumangabo uziko hazamuka yuvuye ku muhanda principale abwiye ati yari imirambo gusa bikwereka ko mu by'ukuri no ntambara irakomeye cyane nubwo urimo kumva ngo mu gufata za kiwanja ariko mu by'ukuri inkomere n'abapfa ni benshi cyane kuko dukomeje kubyumva inkomere mu bitaro haba mu Rwanda cyane cyane ni Kanombe ni Muhengeri muri biriya bitaro bitandukanye hakaba n'andi makuru yandi dufite ku bitaro by'igisoro byuzuye bakabimurira aho bita za Kagadi mu madistrict yandi urumva ko mu by'ukuri intambara y'icyumweru kimwe gusa isize degahite ubwoba cyane ku buryo amakuru yandi twari dufite nuko Congo mu ibi by'umweru bine gusa imaze gushyiramo amafaranga agera kuri miliyoni ijana z'amadolari ngo tukibaza ngo RDF yashyizemo angahe bikwereka ko mu by'ukuri iki kintu bakivugaho iki ko intambara bigaragara ko irimo kugenda ikaze ubukana ahubwo nabari abahungu byarimo kuvuga ngo irimo kugenda bafatana ahubwo mu by'ukuri intambara itari yanagatangira nk'uko twemo tuvuga tuti buriya Kagame agiye kwinjekitamo abandi bana na Fides nayo yongeramo abandi ariko mu by'ukuri turimo turabibona ko irimo guhitana ku rugamba ibintu birashyushye kandi noneho Fides nk'uko irimo kubivuga kuba bagira repli tactique kubera impamvu runaka
ariko ntabwo ku rugamba bazibukiye bwana Jack Baraka. Bwana François, nkuko ubizi nta ntambara izura abantu, intambara nyinshi hapfa abantu benshi cyane, kandi c'est dommage ko tugera kuri iyo point, akaba hari ba innocent bari gupfa, abaturage yaba ari n'abasirikare bari gupfa kubera impamvu batazi bitumvikana. Effectivement, mu byumweru bibiri bishize n'ubu ngubu haracya hari gupfa abantu benshi surtout mu basirikare. Nubwo M23 iri kugenda ivuga ati ngeze rucuro hehe na hose, izo ni za déplacement bari kugenda bakora par rapport yaho bose bari kugenda baba déloja, kandi les pertes ziri de deux côtés, mais ariko M23 iri kugira des pertes nyinshi cyane ku buryo ntuza l'armée congolaise ifite sécurité numérique, donc mu bwinshi bafite abasirikare benshi. Nubwo abasirikare b'u Rwanda ari une armée professionnelle kandi iri entraîné par les étrangers, kandi nabo bari des professionnels, ariko intambara ntabwo ari ikintu gisanzwe nkuko bwana François Morambivuga. Nabonye intambara yo muri Angola yari hafi cyane ya yaho nari ntuye, kandi ni intambara ya traumatije, ntabwo gutraumatiza, ariko nabonye experience y'intambara ya mbere, ntabwo ari ikintu cyoroshye bwana François. Angola yarwanaga, Empire yarwanaga ni ibihugu byari bifite force kandi n'amafaranga n'intwaro nyinshi cyane, ariko l'Angola a tenu, Empire a tenu kugeza igihe inesha ntuza unit. Donc no muri Congo nabyo ni même si époque atari ntuza dushobora kugereranyaza époque na les moyens z'icyo gihe n'iz'ubu ngubu, ariko u Rwanda kugira ngo rutsinde iriya ntambara ntabwo ari ibintu bizashoboka vuba sutu muri buriya buryo. Niba hari une revendication politique M23 iri ku ishaka kuzana nuza muri negotiation, je pense que kunyura muri nuza y'intambara ntabwo ari vraiment ntabwo ari conseiller, kubera ko ntabwo bagifite nanone appui facilité n'ubushobozi baba bafite mbere y'uko Perezida Félix Tshisekedi afata ubutegetsi. Donc muri makeya M23 izagira perte nyinshi cyane y'abasirikare. Icyo mbona vraiment des victimes ba mbere n'abaturage, urumva wabonye ukuntu population iri kwideplasa chaque année, tous les 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, population nibyo ibirimo, urumva nako bararambiwe. Et puis kiri nanone nuko wabonye ntuza ya mobilisation ya population nayo irukumba ko nayo yashyushye kugira ngo yinjire muri intuza muri uru rugamba. Donc hakaba ariho naho hari un peu ikibazo, parce que iyo noneho population abasivili batangiye nabo kwiyimplika mu bintu nka biriya bizana ibindi bintu kandi bitari necessairement bifite isura nziza. Donc u Rwanda rugomba gukora attention kugira ngo 94 nigaruke, kandi bagomba kumenya impamvu ibyabaye mu Rwanda icyo gihe n'impamvu nanone bishobora kugaruka muri iyi ntambara. Abanyafurika burya haragiye tukeka yuko les occidentaux batukiri inyuma mu Rwanda rwabaye genocide. Ubu ngubu hari ibintu bibaye ubu ngubu, l'Occident yavuga iti ngo ni babandi nanone turabarambiwe barongeye basubiyemo. Donc il faut faire vraiment attention, il faut vraiment faire attention, il faut trouver vraiment une solution yo kugira ngo kiriya kibazo gikemurwe mu nzira ya politiki na ya diplomasi, kubera ko
ntabwo u Rwanda ruzashobora kurwana iriya ntambara ngo rushobore Congo. Nubwo bavuga ati ngo Congo iri faible muri arme yayo iri désorganisée politiquement, ariko iriya ntambara ntabwo M23 izayirangiza cyangwa izayitsinda muri buriya buryo. Donc ariko Gana Jack Baraka ugaruye icyo kintu ti intambara nubwo bavuga ngo Congo iri faible ariko ntago bashobora kuyitsinda. Amakuru yandi dufite nuko muri rucuro nubwo bayifite ibya byose nabo barabizi ko isaha n'isaha barayibavanamo, kubera ko amakuru twari dufite nuko hari abambu barimo kwambura abaturage imodoka zabo bakazipakira ibicuruzwa dogo bagasahura byumvikana bakaba arimo kubyerekeza ibunagano. So irimo birakwereka ko niba batangiye gusahura ibicuruzwa byo muri rucuro bapakira mu modoka y'abaturage babambuye batwara rucuro, ni ukuvuga ko nabo babizi ko rucuro batazahatinda igihe kirekire cyane. Mu by'ukuri nabo ntabwo bizeye ko bazahaguma, si icyo bishatse kuvuga buriya. Oui, kandi bwana François ntabwo bazashobora kugira amahoro surtout na biriya bintu bari gukora hariya muri karakarere, ntabwo bizashoboka kuba facile kuri bo kugira ngo biriyintegre nanone muri za structures zihari, kubera ko le méthode bari gukoresha ntabwo ari le méthode adéquate kugira ngo bashobore kwiyintegre nanone muri ntuza muri système. Bizaba bikomeye ko bigeze kure bizafatara none igihe kinini cyane kugira ngo bashobore kugarura ntuza credibility na trust mu baturage surtout no muri système politique ya Congo. Bikaba rero bivuga yuko yaba ari no mu ntambara izo za ntuza za piage zose bari gufata bajyana bunagana bashobora kugumayo imyaka nkuko nabivuze ubushize, bashobora kugumayo imyaka myinshi cyane ariko bari muri ziraza situation. Ariko ikibazo gihari nuko ça coûte trop cher en terme y'amafaranga et puis n'abaturage bari gupfa ari benshi. Est-ce que ni avantage iri kuvamo ni yihenuza profit cyangwa se intérêt bafite muri iyo ntuza kugira ngo bakomeze barwane nkuko bari kurwana ubu ngubu? Sinyibona bwana François, a part wenda gushaka kwiyahura cyangwa se kugira espoir yuko bashobora kunanone kugaruka nkuko bagarutse igihe cya Joseph Kabila bakinjira muri système, ça va être très difficile. Ubu ngubu ni ibintu bikomeye cyane, il faut vraiment ko bakora indi zo kugira bagaruke nanone. Birakomeye, hazakomeza gupfa abantu benshi kandi bitari ngombwa. Murakoze bwana Jack Barack. Nagira ngo noneho turebe mu byaranze iyi weekend. Iyi weekend yazanye imbyayo ubwo Congo yari maze gutangaza ko drone zabo zaberetse hafi y'abasirikare 400 hagati y'umubiri n'5 batraverse bava mu Rwanda binjira muri Congo. Ibi ngibi bigaragara ko ari nabyo byanangira ngo Congo hahise yohereza muri Amerika no muri Community European ndetse no muri ONU. Mwino weekend tuba dufite amakuru yuko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika yahise ihamagara mu rugwiro babwira bati muvanemo RDF ubi na bwiza. Community European nayo ihamagara mu rugwiro bati muvaneyo RDF ubi na bwiza. Ndetse na Guterres nabwo tumuzi ko nawe ibyo atari shyashya ahamagara mu rugwiro ati muvane RDF ari bubi na bwiza. Ariko abanyamerika nabo bose ndetse n'abanyaburayi ku Community European bakabwira bati muvane mu RDF bubi na bwiza cyangwa muzirengere ingaruka zibigiye kurikiraho. Iki kintu gishatse kuvuga iki ko ari bwo bwa mbere turimo kubona ba bantu bakiga kuba ari akoko k'iburyo Kagame na RDF yiwe nabo bona ko umukino wabarenze. Felix ubona ko yafashe decision kandi akaba ubigaragara ko kuzayivaho bitazakunda cyane kubona ko n'abaturage bumvishije kandi bakabashyigikiye icyemezo Felix yafashe. Mwari tubwira hoki?
Murakoze bwana François ngiye rwose nta kubeshya ntago nitaho kuri byo bari abantu baba bavuze nta kintu bihindura nta n'ikintu bi nta na impact nimwe bifite kuri birabiri kubera muri karakarere kugira ngo bakore ikintu kigaragara cyetse bavuze bati ngo ngo bafashe des sanctions contre le Rwanda yo kugira ngo ntishobone none kugura intwaro cyangwa se ishobore hakaba des sanctions donc izo sanctions rero nizo zagaragaza yuko hari volonté ya l'Occident yo kugira ngo ngo izira ntambara ikomeze ariko igihe byo kuvuga gusa ngo none kiraho ngaho niba imwino weekend barafashe bamaze kumenya ko hari ibihumbi hafi bine birenga bine bimaze kwinjira kuranforsa gufata abari bamaze gufata za rucuro naye hose kabubona ko ari bwo yaba Amerika yaba community European ndetse na ONU bongiye guhamagara mu gihe bati muvanemo abahungu banyu cyangwa ingaruka zizaza muzazirengera ntabwo byabishaka kuvuga ko cyane cyane ko tunabizi ko n'ibi by'umweru birimo kuza bishobora kuba iki cyumweru turimo cyangwa next week hazaba inama iteganyijwe kwiga ku kibazo cy'u Rwanda cya Congo n'u Rwanda bigaragara ko byanze bikunze nizo sanctions dutekereza zishobora kuzabagwa hejuru bwana Jacques Baraka ndumva sanctions zo zizwe byaba ari beaucoup plus nuza pragmatique ariko ntagara ubwa mbere yo community international ya kwiyama ntuza u Rwanda cyangwa se babwira ko bababonye binje muri Congo cyambere ntuza munishko ya niyo ya mbere yavuze ati ngo ngo abantu bari guturuka mu Rwanda kandi resources zabo zose z'intwaro financier byose biri guturuka mu Rwanda ariko nta kintu cyakozwe muri iyo sense mbo ubu ngubu babivuze bagakomeza bakagira des sanctions oui iyo babikora deja iyi ntambara ntabwo iri kuba ubu ngubu je pense que gouvernement ya Congo iri focus yayo iri kugira ngo ikemure kiriya kibazo itarinze kugira za distractions ziri kuva muri community international ko kiriya kibazo kimaze imyaka myinshi cyane community international na kinigeze kigiraho habaye za raporo nyinshi cyane zakozwe zikandikwa raporo detaillées ziri rwose tout byose birimo ariko urabona ko u Rwanda rwakomeje kuba kwagresa Congo kandi ukibaza amafaranga yo bayavana kugira ngo bashobore gukomeza intambara nka ziriya ukibaza nawe ukabura igisubizo rero Congo uko mbibona yo iri kwikonsantra kureba ukuntu ishobora kurestructura arme yayo n'ukuntu ishobora kwaprovisiona arme yayo ibikoresho ikeneye kugira ngo badefende teritwari zabo bakaba ari byo mbona barimo gukora kugeza n'ubu ngubu ukabona iyo bategereza community international ntabwo ziranwana ubu ngubu ziba zihari na zirazamezi bari gufata ntabwo zaba zigihari nibishoboka bagafata des mesures des sanctions les sanctions contre Ntuza u Rwanda oui bien sûr je vous avais bonne directement intambara izahita ihagarara icyo gihe hagomba kuzaza za Ntuza za ntabwo nakuzita ze négociation mais le pour parler hein donc le pour parler kugira ngo barebe ikibazo nyacyo qu'est-ce qui se passe parce que jusqu'à présent ikibazo ntago batubwira impamvu bari abantu bari kurwana nubwo batubwira bati ngo bari kurwanira mu gihugu cyabo ariko ntago tubona impamvu byasaba yuko abantu bafata intwaro niyo bababwiye bati ngo muze tuganire abaza nabo nta bantu batazwi badashobora kurepresenta iyo community soit disant baba bari kurwanira donc nukuva ko hari impamvu nyinshi cyane hari n'izindi mpamvu tutashobora kuba tuzi irantambara iri gukomeza ikaba kuriye murakoze Jacques Balak nagira ngo mbabaze ku kintu kimwe dukomeje gukurikirana noneho rwose urugamba urabona ko nk'uko birimo bigaragara uretse abantu wenda bashyushya cyangwa Kigali yagize gutya yabonagana isumbirijwe ikohereza umusada munini cyane bakadeboroda bakinjira muri rucuro ariko ukabona ko mu by'ukuri ntahoze nkurikirana imirwano y'uno munsi ni ibintu bikomeye cyane
Mwaje ikibazo cy'amatsiko nakubaza ngo Kagame yaba yarigize yatanda ko we na RDF yiwe bashobora guhana resistance imeze kuriya kuko imirwano yo mu gitondo urabizi ko rugari barayishubije rumangabo niyo arimo kugerageza kwisubiza ariko imirwano ukuntu batwohereje amavideo twayirebaga imirwano ikomeye cyane ntabwo ari ya mirwano y'imikino waba utekereza ko bari abagabo ba Kigali bari barigeze batekereza kuri resistance nk'iriya ikozwe na FARDC nta bindi bihugu byari byazamo Bwana François n'ubwa mbere FPR ijye kurwana intambara itigeze irwana yo hashize imyaka ira yose 20 n'imbari ningahe irenga ndumva intambara ya nyuma FPR yarwanye nayo ari yo muri 94 kibabaje nuko rero ko babivuga mu gifaransa l'histoire se répète intambara muri 94 uwabonye ibyo yazanye ni intambara nayo igiye kuzana ibindi kandi biri ku yindi niveau bifite indi sura sinzi niba Kagame yara yigeze wenda avuga ati ngo nungu Kongo ishobora kongera kuri structure ikagira inarme nk'iriya ariko bigaragara nuko arme y'ubu ngubu ifite indi volonté no se malarme ariko n'abaturage bo muri 94 2012 kugeza ubu ngubu bagiye evolution iba par rapport y'ukuntu bari kubona the situation nyuma bwana François mubwira yuko solution igomba guturuka muri politique no muri diplomatie kubera ko nikomeza mu ntambara je ne pense pas que u Rwanda ruzashobora kurwana na Congo mu yindi myaka ibiri cyangwa itatu iri kuza u Rwanda ntago rugiye kurwana gusa n'abasirikare ariko rugiye kurwana osi n'abaturage bo muri Congo donc urumva ko n'izindi harimo kwinjiramo izindi parametre u Rwanda rudazashobora no kumitiriza naguye urugero rwa Afghanistan wabonye ko muri Afghanistan abagiye kurwana muri Afghanistan ntabwo barwanaga gusa n'abasirikare barwanye n'abaturage kandi kugeza igihe abaturage bagarutse kandi bagarura za culture zabo biragira donc il faut kumenya intambara uri kurwana kandi uyu yizi ufata des mesures en fonction kugira ngo itsinde kandi ubonye ko udashobora kwitsinda unyina mu zindi nzira kugira ngo ushobore gusubira nuko mbibona bwana François Murakoze kindi kibazo nakubaza nyuma yaho abasirikare barimo n'abafashe rucuro bagira ku 400 ubwo nuvuga hafa mu batayo anatanu atandatu yinjiriye niho twabonye ko Felix yahise akomvuka cyangwa atumaho inama nkuru y'umutekano hafatirwamo n'ibyemezo bikomeye cyane aho bavuga ko bahise birukana ambasaderi Vincent Karega bikaba bwa kabiri yirukanwa nkuko no tubizi kuno muri South Africa baramwirukanye bigaragara ko ari ikibazo ibi bintu twa tubibona akaba barafashwe za mezire aho bavuga ko bagiye kohereza abasirikare bo gufasha bagenzi babo bari ku rugamba ama unité spéciale bakuningo memo nibikoresho iyo bavuze ibikoresho ngo ntago nkeka ko ari zino mbunda zisanzwe n'iki byose ego bashobora kuvuga bati noneho ibyo twaje dutegeje turabibonye ntago wabukeka ko gucicika kwa Felix ariko dutikika ko nawe mu gihe icyari cyo cyose azafata ijambo kandi iyo jambo rishobora kuzaba rikakaye kuko ntago ntekereza ko bazagumya gutegereza ngo RDF igumye kwinjekta abasirikare bava inyuma y'ibirunga babareba babonye ko bababonye uko binjiye uko bagira gute ntabwo wabukeka ko ubwo bagumye gusaba RDF ngo ive hariya Kagame kavunira ibiti mu matwi bishobora guhinduka bikaba bwakiyana yandi Felix yafashe umwanzuro ukakaye kuko ntabonye ko bazagumya kureka ngo aya babonera inyuma y'ibirunga bambuka bareba abategereza urucuro aho bazaba barwana
n'abasirikare be urayibona gute uratekereza iki mu ijambo ritegerejwe rya Felix kandi bya byose rizaza ridikara intambara uko bimeze kose ku bantu dushobora kwisesengura tukareba kure urabona ko diplomasi yamaze kuyinyunyuza yose byose yabikoze ibyo akeneye byose arabifite kugira ngo yadeklarane intambara ku gihugu cy'u Rwanda noneho ibyo bibazo barebe uburyo babikemura nk'umugabo Mgana François ndakeka yuko President Felix Tshisekedi yagize igihe gihagije cyo kugira ngo asobanure kiriya kibazo nkaba ntabona impamvu yagarukana none kugira ngo avuge kuri ya namba ihari ko yarabivuze bihagije kuba bazi aho ingabo ziri kurwana na M ziri ku za M23 zituruka ibyo byo ngibyo bamaze kubimenya kandi bazi neza yuko u Rwanda rubiri inyuma akaba ari inyuma mvu bamaze kwirukana ambasaderi ntuza Karega kandi bakaba bari gushaka gukomeza gufata za mesures zimwe zatuma yuko u Rwanda rwakumva yuko iriya comportement yayo batayishimiye nkuko nabivuze uyi ushora ku Rwanda rushora kuhereza 4000 hommes bakohereza nabandi u Rwanda rukomeza kuhereza nabantu kandi ukibaza naho bari kubavana kerekana imbu Rwanda rufite population surtout mu rubyiruko bahagije kugira ngo akomeze kujya bari gupfa ari benshi bari gupfa ari benshi nukuba ko u Rwanda rufite izindi moyens zo kuzana abo basirikare kuvuga ibihumbi bine ariko au point de vue supériorité numérique nta uko ariko kose babigenza ntabwo bashobora kugeraho Congo ishobora kumobiliza Congo iri plus de 85 millions ya population kandi umenye ko plus de la moitié ari aba jeune kandi iyo urebye ubu ngubu ukuntu abo bajeni bari interesse yo kugira ngo ba nabo biimplike mu kibazo muri kiriya kibazo surtout sur le plan militaire donc le Rwanda a de quoi s'inquiéter ariko bari gukira aho ngaho kubera population ya Congo tuyibona niyo warokita gusa muri cyuvu honyine south na muri no no muri south ushobora kwitubona samir home bari tayari bari standby wahita ubabona urabona ko mu byukuri Congo yo ntabwo nibo barimo no kubyisabira ntabwo ahubwo urabona ko barimo babwira Felix bati kandi urabizi ko bari abantu muri bumwe babice ni abantu babaye mu ntambara benshi babaye n'abasirikare benshi n'abademo burabizi banyuze mu iriya mitwe yose ikintu cyo gukora ni ukubahereza imbunda gusa bagahita bajya ku rugamba abenshi bari bose tubona nko muri Goma hariya majority y'urubyiruko rwaya rwose rwanyuze muri mu mitwe runaka bikwereka kandi ukabona ko bari motive aka kanya niyo mpamvu nakubwiraga nti Felix ashobora kuvuga ijambo rimwe rigahindura ibintu ku ikarita y'intambara turimo kubona hariya Kagame yazanyemo iriya chantage akika ko ari cyo bivuze gutanga none ukabona ko n'aba partenaires biye mubwira bati vanamo RDF mu maguru mashya Bwana François ikibazo ntabwo ari abasirikare babuze ikibazo kiri de dega abo basirikare bashobora gukora kandi ko ngo ntabwo bishaka kunyura muri ubwo buryo kubera ko bazi neza igishobora kuba habaye mobilisation imeze ku buryo rero bikaba ari byo guverinoma ya Congo kuko c'est un gouvernement responsable igomba kumezura hanyuma igafata ibyemezo par rapport ya les conséquences ishobora kuba au cas où abo bajene bafashe intwaro kugira ngo badefende igihugu cyabo niyo mpamvu nkubwira Bwana François yuko ntago bizoroha pour l'armée rwandaise kandi nabo nibatabifata en considération bizabagirira ingaruka mbi cyane kandi ntabwo muri calcul yariyo yose sur le plan militaire ntabwo ubu ngubu u Rwanda rufite avantage nini par rapport ya
ya armée congolaise nubwo yaba nubwo FARDC yaba idafite maturité ihagije mu byerekeye intambara kurusha u Rwanda ariko supériorité numérique na détermination bafite u Rwanda ntabwo rushobora kuyitsinda ubu ngubu murakoze cyane bwana Jack Barack ndabona igihe twatwihagisa naho kitugendana akaba ari mu byukuri ikiganiro kitazigira gihagara kubera ko bigenda bihinduka uko umunsi ukeye intambara igenda urushaho kugenda ifata indi sura tuba tubona amakuru agenda atandukanye nkaba mbona nta kindi kintu twabivugaho kirenze iki ngiki tugumya gutegereza tukareba igihe cyose ibintu bihindutse Jack Barack ndabizi ko iyo tugukeneye tukubona nkaba navuga nti mwafata ijambo minota ingahe mugasoza iki kiganiro noneho tukazasubira ubutaha murakoze bwana François kwa twabanye nanone muri kiganiro kandi ndabashimira cyane nawe umwanya mwitanga kugira ngo amakuru yagereho kuri bariya bavandimwe bacu bo muri karere k'ibihugu biri mu biyaga bigari byo muri Afrika icyo gusa nasaba abaturage nuko bagira ntuza sagesse yo kudakora ibintu byashobora kuba compromettre ariko bakamenya nuko nabo bafite uburenganzira bwabo bwo kudefenda territoire yabo kandi nkumva yuko ibintu bishobora gukemurwa muri voie ya diplomatie no muri voie ya politique abantu bakicara bakaganira bagashaka solution yo kurikira kibazo cyo muri karere akaba ari we suwe yanjye yuko nubwo bamwe na bamwe natwe deja société civile dushobora guparticipa muri iyo ntuza muri iyo cadre yo kugira ngo amahoro agaruke muri karere natwe twashobora kwiyangaja kugira ngo amahoro agaruke kora ko aho ibintu bigeze abaturage nibo bagiye gupea le prix le plus fort kandi ni nabo bari beaucoup plus concerné donc nabo bafite uburenganzira bwo guparticipa muri processus yo kugarura amahoro muri karere nta ntambara iba nziza nta ntambara igira isura nziza ariko uko bimeze abanyarwanda nabo bagomba kumva yuko ntabwo bashobora gukomeza muri buriya buryo ntabwo bizashoboka ntabwo intambara ntabwo voie y'intambara izashobora kugarura amahoro muri karere murakoze bwana Sir bwana François nanjye nishimiye cyane kuba twa turi kumwe nawe muri ikiganiro uyu munsi murakoze Murakoze cyane nongere ngushimire mu izina rya radio umwe bwana Jack Barack banyarwanda banyarwanda kazi nanjye rwose nkaba navuga indi ibi bihe birakomeye cyane kuri radio umwe ntabwo twahwemye kugumya kubabwira ko igihugu cy'u Rwanda bigaragara ko Kagame na RDF na system iriho agatsiko karimo kagishora mu cyobo mu rwobo kandi bigaragara ko kuzarwivanamo ari ikibazo kizabangamira abanyarwanda tukaba twavuga tuti banyarwanda banyarwanda kazi mugumye gutekereza mugumye kwibaza uwibaza uti ese nakora iki ese nakoze iki kubera ko ejo cyangwa ejo bundi ibi byose bizagira ingaruka kandi zishobora kuzaba mbi cyane ku gihugu cyacu ntabwo uzavuga ngo ntabwo nari mbizi cyangwa baneye ubwoba kubera ko mbizi yuko ikintu bita ubwigenge ikintu bita ukwishyira ukizana biraharanirwa aho kugira ngo umuntu abajyane mu byaha abajyane muri izi ntambara za hato na hato kandi mutazagiramo uruhare mutazi niyo ziva ariko ukabona ko bigiye kwicisha ubuzima bwa benshi ngo tumwe kubibona ko no ku rugamba abana babahagwa nta mwana w'akabare burimo nta mwana w'akagame urimo nta cyomuro urimo nta mwana wa generali runaka wa Mubarak urimo n'abana ba rubanda ni bene ngofero ni bene bana babuze batize neza boherezwa mu gisirikare gusa kugira ngo bajye kurwanira ibyo batazi niyo bituruka kuko tubizi ko Kagame we diruziwe n'abampatsi bihugu n'aya masosiyete bakorana nta kindi bashaka uretse kujya kwiba umutungo wa Congo akaba bitwaza impamvu zimwe na zimwe ariko zidafite impamvu kuko tuvuga ko haramutse hari ibibazo ibyo ari byo byose bishobora
cyemurirwa mu nzira za dialogue cyangwa imishyikirano cyangwa muri voie diplomatique ariko kabona ko mu byukuri Kagame we yabaye mersonnaire cyangwa mu commissionnaire akaba akomejemo ubuhake bwa bampatsihugu ahagumya kuba igikoresho n'abagakoresha abana b'abanyarwanda mwizi ntambara za hato na hato abanyarwanda nyarwanda kazi nkuko bisanzwe ibiganiro bya radio y'ubumwe na Kadashira nkaba rwose mbasezeye kigamye mu mwanya gitegwe kandi kigezweho nange François Mutuyimungu mfatanyije na ekipe technique kuhanga bw'ibyuma murakoze.